Hello dear friends, nizere ko mumeze neza aho muri mwese, n'abatameze neza turabasengera maze Imana ibafashe. Rero uyu munsi ngiye kubabwira agafilme keza cyane k'abantu b'abasirikare cyangwa se abantu nyine bakorera igihugu bakajya mu ma mission, barangiza bakagaruka ugasanga umugore yamuciye inyuma cyangwa se umu girlfriend we yishakiye undi kuko aba amaze igihe kinini yaragiye. So mu gafilme k'uyu munsi rero dutangiranye umusore yari yateze aje gutungura umu girlfriend wiwe agiye kumwambika impeta, noneho ahageze gutya abanza kuganira n'uyu musaza amubwira ati girlfriend wanjye ni umwana mwiza narahiriwe kuba mufite. Uyu musaza nawe akamubwira uti nawe ahubwo yarahiriwe kuba gufite kuko uri umusore w'umwana mwiza kandi uracyafite urukundo. Baguma baganira, uyu musore amubwira ati umusheri wanjye ndamukunda cyane ndetse numva ariwe nazamarana nawe ubuzima bwanjye bwose. Gusa ntabwo yari azi ibiri kujya mbere hagati ya sheri we na best friend we. Bagumiye mu modoka baganira, byashoboka ko aho umusore yari yaje yari abizi neza ko sheri akunda kuba hari kuko niwe yari aje kumutungurira. Gusa inkuru itarabaye nziza, akimara kujya kubona agiye kubona sheri we na best friend we baje rwose bari kuganira bari mu rukundo, dore uko bameze nawe uri kubabona bameze nk'aho nyine ahubwo urukundo rwenda kuzabica. None uyu musore yaratunguwe cyane agira umujinya aravuga ati that's my girlfriend with my best friend. So guys, ibi bintu ni bibi rwose. Abantu mwe no minsi musigaye muteretana na ba besto ugasigira umuntu umusheri wawe cyangwa akaba muzi, wajya kubona ukabona rwose barakundanye. Namwe murabibona ko ibi bintu ari bibi. Uyu musore yarababonye agahinda karamwica, bamunyuraho yari yaje gutegerereza sheri ngo amutere ivi, agira agahinda arababara cyane kandi nawe ari we wababara. Sinzi niba byarakubayeho cyangwa se bitarakubaho, gusa bino bintu nyine birababaza kuko ujya kuba ukunda umuntu wajya kubona ukabona afite undi. So uyu musaza uyu musore yaramuganije aramubwira ati calm down. Uyu musore yaganije n'umupapa aramubwira ati uriya ni girlfriend wanjye, namuhaye buri kimwe cyose, namwitayeho ntacyo ntakoze, ariko reba ari kunca inyuma. Nuriya ni best friend wanjye nizera, inshuti yanjye magara, ariko reba bari kunca inyuma. Uyu musore yahise asohoka mu modoka, yumvaga ubwo agiye kugenda akarwana akabakubita akabamena umutwe, ariko uyu mugabo uyu mupapa we yahise asohoka nawe aramufata cyane aramukomeza, aramubwira ati ntago uriya mukobwa agukwiriye, ntago agukwiriye, nta nubwo uriya nshuti yawe igukwiriye, please. Aramwinginga aramubwira ati subira mu modoka yawe tubicare umbwire uriya muntu ntago agukwiriye. Uyu nguyu nakavuga uti hoya ni gute yanje nyuma y'ikuntu ari sheri wanjye, inshuti yanjye nizera amagara ikaba iri kunca inyuma na sheri wanjye, bishoboka bite? Umusaza nawe akamubwira ati ihangane bara ntago bagukwiriye, ukwiriye undi muntu mwiza, uriya mukobwa ntago agukwiriye n'uriya nshuti yawe ntago igukwiriye. Uyu musore rwose yumvaga yarwana kandi nawe ari wowe niko wabyumva, ariko uyu musaza nyine papa yamubaye hafi aramubwira ati mwana wanjye ukwiriye umuntu urenze, ukwiriye undi muntu utari bano. Kandi kuko niko bimeze, umuntu uguca inyuma ntago abagukwiriye, uba ukwiriye undi muntu urenze. Uyu musaza rero yaragumye aramwinginga, aramwinginga aramufata, amusaba ko yasubira mu modoka bakaganira. Umusore abanza kubyanga, ariko nyine nta kundi ari kubigenza. Abana bo bagumye mu rukundo rwose nkaho nta n'icyabaye, baguma baryamanaho baganira, batazi ko uyu musore ari kubareba ari kubabona. Ni ukuri birababaje ibi bintu, nanjye ari njye bibayeho nakumva mbabaye, nawe wakumva ubabaye. Gusa nyine kugambanirwa nabyo birashoboka muri ubu buzima, twige kumenya byose nyine kuko akagambane kukabaho. Kandi best friend wawe ntuzagutwara umukunzi kuko bazaba baziranye bamarana n'igihe kinini, igihe udahari aba ahari. Rero
nyine tugomba kwihangana, gusa abakobwa basore mwirinde gucana inyuma, ntabwo ari byiza. Mu by'ukuri ibi bintu birababaje cyane. Ese wowe ubaye uri uyu musore wakora iki koko? Ese wagenda ukarwana nabo? Ese wabigenza ute? Gusa uyu musore yemeye gutuza, uyu musaza aramuganiza aramubwira ati uzabona undi ugukwiriye, uyu mukobwa uguca inyuma ntabwo aba agukwiye, ntabwo aba agukunda, nubwo waba umukunda gute ariko mureke uzabona undi. Uyu musore yemera gutuza aracururuka, maze aragenda yemera kongera kwicara mu modoka. Ni ukuri kw'Imana biba biteye agahinda. Uyu musaza yaje nawe yicara mu modoka, maze arangije abaza uyu musore nimba hari aho yamujyana cyangwa se yamutwara mu rugo, maze umusore aravuga uti mu rugo n'ubundi uyu mukobwa tubana mu rugo, simfite n'ahandi ho kujya, rero sinzi icyo nabasha gukora mu by'ukuri muri aka kanya. Mu by'ukuri nawe ari we byaba bigoye, umuntu umubana mu nzu ukamufata ari kuguca inyuma, uba wumva rwose urwo rugo udashaka no kurugeramo. Maze uyu musore umusaza aramubwira ati reka mbwira aho mujyana hose nta kibazo, biri kuri njyewe. Bivuze ngo abamubwiye ati nimba ushaka no kunywa akantu biri kuri njye ntarebe. Maze uyu musore aramubwira uti mbere yuko ngenda reka mbanze mpamagare, mfate telefone yanjye mpamagare maze numve. Umusore afata telefone arangije arahamagara. Maze sheri we uri kumuca inyuma niwe ahamagara, maze ngo barareba bati niwe. Noneho umukobwa ahita abwira umusore ati wowe ntuvuge, reka mwitabe numve. Maze uyu mukobwa yitaba telefone n'uburyarya bwinshi, alo sheri, baraganira nyine, amakuru ni meza. Umusore aramubaza ati umeze ute? Meze neza. Arangije aramubaza ati uri mu biki? Umukobwa ati ndi muri ranch ya pose. Umusore arangije aramubaza ati uri wenyine? Umukobwa yanga kumusubiza, ahita amubwira ati ndumva nkukumbuye, ntabwo ndumva nifuza kukubona, ntabwo nategereza ukwezi, kwa kundi bavuga can't wait. Noneho uyu musore aramubaza ati nanjye nari ngukumbuye, numvaga nifuza kukubona. Uyu musore ati umukobwa ati wumvaga wifuza ariko ntabwo cyifuza? Umusore ati hoya ntabwo nkibyifuza. Umukobwa ati kubera iki? Maze umusore aramubwira uti kuva ryari unca inyuma wowe n'inshuti yanjye magara mukanca inyuma? Umukobwa ahita atangira kwivugishwa nasobanura. Umusore ati wasobanura gute? Maze umukobwa nyine nawe arwa mu kantu, urumva abafashwe. Uyu musore agahinda kenshi karamwica rwose, arabimubwira amubwira ko yababonye. Umukobwa ati reka ngo usobanurire uko bimeze, utabifata uko bitari, ariko nawe mbwira uko wafata ibintu uko bitari ubonye abantu baguca inyuma. Uyu musore uba ufite agahinda kenshi nyine ahitamo kubimubwira, kuko aba anamubajije nimba ari wenyine, maze akanga kugira icyo avuga, akanga nyine. Uyu mukobwa aba afite uburyarya bwinshi, ni nk'abakobwa b'iyi minsi, namwe murabizi abakobwa dusigaye tubeshya cyane, ariko si twe gusa n'abasore nuko basigaye babeshya abantu bose, n'abagabo n'abagore. Rero nizere ko iyi filime irabaye icyigisho mukareka gucana inyuma. Nuko uno musore abwira uno musaza ati ntwara mu rugo unjyane mu rugo.
maze uyu musore aragenda akajya mu rugo agataha, maze agatangira gutegura imyenda n'ibintu byose by'uyu mukunzi we. Urabona ko hano ari arabipakinga byose nta na kimwe asize. Murumva namwe umuntu amufasha guca inyuma aba mu nzu yawe, ntago waguma rwose umucumbikiye kandi ubizi ko atari umwana mwiza, ubizi neza ko atagukunda rwose. Mujye mumenya gufata umwanzuro. Icyo waba ushaka ku muntu cyose, nubwo yaba kwitaho, nubwo yaba akora buri kimwe cyose, ariko umuntu guca inyuma ntago aba agukunda. So uyu mukobwa araza agatangira kwisobanura abeshya avuga uti reba nawe umaze imyaka 2 waragiye rwose ntago wandenganya. Uriya yari yarakumbuye bwombo nuko birangira yuze atangira kumuca inyuma. Uyu mukobwa akomeza gusobanurira umusore amubwira uti nukuri mbabariye ntago byakongera, ibi bintu twatuma byongera bigakora, ukongera ukankunda nanjye nkagukunda. Nawe mbwira ukuntu wakunda umuntu wamufasha guca inyuma, ntago bishoboka. Uyu mukobwa araguma akinginga ariko bikaba iby'ubusa kuko uyu musore aba yafashe umwanzuro, nta n'ikindi umukobwa yakora. Nuko filime yacu birangira rwose uyu musore yirukanye n'umukobwa mu nzu. Uyu mukobwa akarira cyane, ariko nkibaza ngo isi uri kubwira umuntu ngo nakubabarire, mbere yuko ujya kubikora urabanza ugatekereza ko uwo muntu hari igihe yagufata ntakubabarire. Mbese izi mpuhwe muba muri kugira n'uyu musore azigize yaba ari zimwe za bihehe, kuko sinumva ukuntu nakubabarira wanciye inyuma, ntago bishoboka. Rero uyu musore rwose afata umwanzuro ukomeye akirukana uyu mukobwa. Uyu mukobwa nawe aguma gusobanura agasobanura, ariko uyu musore yanga kubyumva kuko aba yamwiboneye. Noneho kubona umuntu aguca inyuma n'inshuti yawe byo biba ari bibi kurushaho. Nuko filime yacu rero irangira nyine uyu musore abwiye uyu mukobwa ko agomba kugenda. So guys, mwakoze gukurikirana ino filime, ndabakunda cyane, mwakoze kunkurikirana, nizere ko mwakoze subscribe, nisonjela wanyu. So guys, ifilime nk'izi nakagaruka nzajya mbarebera udufilime twiza rwose tw'icyigisho. Mwakoze cyane, ciao.